ko inyenzi zateraga. Inyenzi abatabizi na abatutsi babaga bateye bavuye nk'i Burundi cyangwa Kongo, biriya biringaniza bashyizeho ngo by'amashuri ngo abatutsi ni bake abahutu ni benshi bagomba kwiga, mu by'ukuri niho byatangiriye. Hari nk'umuntu witwa Leon Mugesera ngira ngo n'ubu aracyafunze, yigeze gutanga disikuru ku kabaya amateka bitwereka, avuga ko ngo abatutsi ntabwo ari abanyarwanda bavuye muri Ethiopia ngo bazabacisha muri Nyabarongo basubireyo. Bafashe abantu bari n'abategura interamwe, urubyiruko rw'interamwe rwari ruhari, urubyiruko rw'abahutu bari baratojwe kwica, babaha intwari, babaha amacumu, babaha imipanga, babigisha imbunda, babaha za grenade, kandi atari abasirikare. Aho se bari bateguye gukora iki? Nitwa Nkurunziza Jean Baptiste, ndi umugabo wubatse, mfite umugore n'abana 4, mfite imyaka 44, navutse muri 77, 1977, mvuka mu yahoze ari komine Runyinya, hari muri prefecture ya Butare, segiteri Ramba, serire yitwa Runywamazi ku musozi wa Nyagatwa, bahitaga mu gace ka Nyaruguru, ariko ubu ngubu ni mu murenge wa Mata, akagari ka Ramba, umudugudu wa Gasasa ku musozi wa Nyagatwa. Ntuye Kicukiro mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali. Jewe mvuka mu muryango wari umuryango mugari w'abasinga, abasinga bo muri Nyaruguru harimo abasinga benshi, ariko twe turabasinga b'umuryango witwa Basana. Umuryango wacu wari utuye muri Nyaruguru nyine aho ngaho mu kagari ka muri segiteri Ramba, kera no kwitwa muri serire Runywamazi ku musozi w'Inyagatwa. Hari n'abandi basinga twe duturanye bari Runywamazi, za Buhoro n'ahandi. Nkaba rero navutse mu muryango mugari, mu by'ukuri umuryango ukomeye urimo abantu benshi, abasaza, abakecuru, abana. Ari umuryango ukomeye, ibibazo byagurira u Rwanda amahano ya jenoside ataraza. Ikindi ubwo sinzi, ndubatse, mfite umugore n'abana 4. Nyuma y'amahano yabaye nyine naje kwibaka nk'uko abandi banyarwanda bagiye bibaka, kubera leta y'ubumwe yadushyiriye uburyo bwiza, abantu bose bagenda bibaka. Ndiga ndarangiza, ndaminuza, maze kurangiza kwiga nshaka umugore, ndabyara, mfite abana 4 n'umugore. Jenoside yarateguwe mu by'ukuri, abantu bajya bivuga ngo jenoside ntabwo yateguwe, niba abandi ni amatekirangoyi, no gushinyagura. Kuko iyo ubona ikintu kikaba mu gihugu hose, ku misozi yose y'igihugu, abanyarwanda bose aho bari hose, ugasanga nta muryango mu bakoze jenoside, usanga abantu barikoze ari benshi mu gihugu hose, n'abasigaye inyuma, ugasanga nta muryango w'abatutsi wasigaye udakoreye jenoside. Yarateguwe, ni ibintu byateguwe guhera kera. Iyo tusubiye inyuma mu mateka tubona nka nyuma ya 59 ubwo bari bamaze kumenesha abatutsi bakuyeho ingoma bitaga ngo ni ya cyami na gikolonize, hakaza kuza leta ya Kayibanda. Urumva nari ntavuka, ariko nagiye mbona bambwira amateka. Mu by'ukuri wabonye ko batangiye gutoteza abantu. Nka data umbyara Semukunzi Filimini yari umwarimu, yagiye afunga inshuro nyinshi. Twajya twumva ko bamufunze 67, amufunga 6 kuzamuka 6 3 6 6 6 7 ko inyenzi zateraga. Inyenzi abatabizi na abatutsi babaga bateye bavuye nk'i Burundi cyangwa Kongo, nabo urumva bari babirukanye mu buryo butari bwo, bakiorganiza bagatera. Iyo bateraga rero, kubera ko data afite bashiki bari barahungiye i Burundi na za Tanzania, baravuga ati buriya ni ikitso cy'inyenzi, baramufungaga, bakamufunga bakamukubita cyane ku buryo rwose yaje no kuramo umugaza gupfa. Jenoside yegereje, ariko bigaragara ko byari byarateguwe. Urumva rero guhera icyo gihe bashyizeho politike nyinshi zerekana ko ari ivangura, nk'amarangamuntu arimo amoko, bashyiraho politike ziswi ziringaniza, ariko mu by'ukuri zitaringaniza. Ubundi iyo uvuze ngo kuringaniza ni ugufata ahantu hose kimwe, ariko wasanga iyo politike kuvuga ngo abatutsi ni 10%, abahutu ni 90%, ngo none agomba kwiga umututsi umwe akiga abahutu 9. Nabyo kandi mu by'ukuri iyo mibare ntabwo yabaga ariyo, kuko nk'agace tuvukamo twebwe muri Butare, aho ngaho Runyinya, usanga hari abatutsi benshi rwose, usanga baruta n'abahutu. Kubera iki? Kubera imiterere y'ako gace. Ni agace k'ubworozi kabereye inka, kari agace gakonja n'ubu ngubu. Akaba hari ubwatsi, hari amazi meza. Abatutsi rero bakunze kujya kuhatura. Mu mateka batubwira ko nk'umuryango wacu waje bava mu burasirazuba, bagenda baza bashaka inzuri z'inka, bajya gutura muri Nyaruguru. Rero icyo gihe bakubwira ko biriya biringaniza bashyizeho ngo by'amashuri ngo abatutsi ni bake abahutu ni benshi bagomba kwiga. Mu by'ukuri niho byatangiriye, gutangira kubuza abantu amahirwe. N'uwize ntibamuha akazi, ugasanga n'ugerageje kwiga bigaga ubwarimu, ugasanga n'uwize ntabonye akazi. Ugasanga umwarimu nawe warangije kwiga bamujyanye kwigisha nk'ahantu agenda nk'ibirometero 15 n'amaguru, kandi hari ishuri baturanye aho ngaho.
mu by'ukuri byagaragaraga ko hari ikintu bari bategura guhera ku rwego rwo hejuru. Byaje kugaragara rero neza aho inkotanyi zitereye bitwaga FPR inkotanyi, urumva ingabo za RPA nabo bashaka kugira ngo bave mu buhunzi babe baraciriwemo nk'aho atari abanyarwanda. Bamaze gutera noneho byagiye ku mugaragaro, noneho leta koko irabyerekana, iravuga ati inyenzi zateye abatutsi bene wabo bari hano, buriya n'ibyitso. Batangiye kubivuga ku mugaragaro, amashyaka amwe nka MRND na CDR na MDR zarimo za Power batangira noneho kwerekana ko abatutsi kuko atari abanyarwanda. Kuko hari nk'umuntu witwa Mugesera ngira ngo baracyafunze, yigeze gutanga disikuru ku Kabaya amateka bitwereka, avuga ko ngo abatutsi ntabwo ari abanyarwanda bavuye muri Ethiopia ngo bazabacisha muri Nyabarongo basubireyo. Urumva na video iracyahari. Niba rero umuntu nk'umuprofeseri muri universite, dogiteri profeseri avuga ibintu nk'ibyo akabivuga muri mitingi y'ishyaka abantu ibihumbi n'ibihumbi byateranye, yerekana ko ari ibintu byaga byarateguye. Noneho gushyira rero amarangamuntu mu moko, kubuza abantu nko mu gihe cyo kwiga, twebwe ari byo twasinyaga, ibyo bita fiche signalétique twandikaga kugira ngo tujye gukora ikizami cya leta. Icyo gihe byanze bikunze babaga bazi uriwe. Urumva bashyiragaho uvuka, gashyiraho amazina ya so, gashyiraho umwuga sakora, gashyiraho ubwoko bwawe. Ubwo urumva ko babaga bazi ko uri umututsi. Icyo gihe nta shuri wabonaga, ku buryo umwana w'umututsi yigaga ari uko bamujyanye mu ishuri privé. Ugasanga rero iyo umuntu avuga ngo ntibyateguwe, nta kuntu ikintu kitateguwe. Indege yagwa bayirashe, hanyuma noneho indege barasi i Kigali ya perezida, umututsi wo ku Gikongoro cyangwa wo muri Nyaruguru cyangwa se wo igishamvu w'Inyakizu cyangwa umututsi wo ku Kibuye, umututsi w'Icyangugu mu Mibirizi, umututsi wo mu Mutara apfe. Ikintu kitateguwe ntabwo ibintu byaba umunsi mu gitondo ngo watangiye gutwikira abantu. Iyo byarateguwe rero, inzira wenda tugenda tubiganira uko tugenda tuganira mu kiganiro, ariko mu by'ukuri ibimenyetso birahari ko byarateguwe. Kuko byateguwe bite? Bafasha abantu n'abategura interamwe, urubyiruko rw'interamwe rwari ruhari, urubyiruko rw'abahutu bari baratojwe kwica, babaha intwari, babaha amacumu, babaha imipanga, babigisha imbunda, babaha za grenade, kandi atari abasirikare. Aho se bari bateguye gukora iki? Urumva mu by'ukuri bari bazi ko koko ari n'ugeze kuvuga witwa Bagosora, ubu ngubu baracyaburana, sinzi, uretse ko mu minsi ishize ngo bashaka kumugabanyiriza igihano, ngo nako ngo yakoze 2023 bamufungura, ariko ngira ngo hari ababyanze. Yaravuze ati ngiye gutegura imperuka y'abatutsi. Avuye mu masezerano, urumva abantu bari mu masezerano ngo bumvikana uburyo bagana ubutegetsi na FPR, ariko yarangiza ati ngiye gutegura imperuka y'abatutsi. Ni ukuvuga ngo ni ibintu byari byarateguwe kuva kera, none icyari gisigaye no gushyira mu bikorwa. Ubuhamya bwanjye muri jenoside mu by'ukuri muraza gusanga bwenda gusa n'ubwo abandi batutsi bagiye barokoka mu gihugu hose, ariko harimo umwihariko kubera ko burya buri muntu wamugari nkuko bivuze, umuntu agira igitabo cye, agira ubuhamya bwe. Rero ko nakubwiye tariki ya 6 Habyarimana indege imaze kugwa, imaze kuraswa, bwakeye twebwe twumvaga, urumva njye mfite imyaka 17 niga amashuri yisumbuye, mu by'ukuri narinze ubwenge n'iby'amashyaka nabibonaga muri za 91 na 2 amashyaka ajyayo nabibonaga mitingi ziba. Ubwo rero indege imaze kugwa twahise tubyumva kuri radio, abantu bakuru bakavuga ati nyamara noneho turashize, ariko abandi kiri batabana ati arapfuye Habyarimana wenda amahoro agiye kuza. Rero bwakeye mu gitondo twebwe dutuye ku mpaka wa Gikongoro na Butare. Urumva komine Runyinya yari hanaga imbibi na komine Rwamiko na Mubuga byo muri Gikongoro. Gikongoro burya kuva kera n'amateka nunasoma n'amateka n'abantu bagiye babyandika, Gikongoro kuva na kera burya bagiraga ibakwe cyane mu bintu byo gutwika. Sinzi hano byaturutse, ariko bagiraga ibakwe. Bwakeye batwikira abatutsi. Itariki 7 mu gitondo bari batangiye kwica abatutsi ba Gikongoro babatwikira. Twebwe ubwo mu gitondo twabonaga amazashya za Rwamiko, za Mubuga, ahitwa Imata, twabonaga amazashya. Twagiraga umwihariko muri Butare, hari perefe w'umututsi witwa Jean Baptiste Habyarimana, yaragiyeho vuba mu gihe cy'amashyaka menshi. Nyine Habyarimana amaze kwemera amashyaka menshi, yari umuyoboke wa PL, bamuhaye umwanya wa perefe. Nyine Habyarimana nk'ibintu byo kwikiza, nyine avuga ati reka tuhashyire umututsi turebe ko baduha amahoro. Perefe Habyarimana Jean Baptiste ari umututsi. Abatutsi rero bo muri Gikongoro bibeshyaga ko niko batekerezaga, bati wenda ubwo muri Butare hari umututsi wenda bazaturinda, wenda abasirikare abwira abasirikare baturinde, se abapolisi bazaturinda. Abatutsi bose ubwo bahise bafata utwangushye, baraza barambuka n'inka zabo baza muri Butare. Iyo bambukaga bavuye muri Rwamiko na Mubuga, bahitaga bahitira muri ako gasantere ko Mwiramba na Mbasa,
bakomeza bajya he, bajya kuri paruwasi. Ubwo ariyo mateka nza kubabwira jenoside yabereye Karama, hari muri segiteri ya Karama kuri paruwasi Karama. Ubu ngubu ni umurenge wa Karama, hari ku biro bya komine Runyinya icyo gihe, wari ibiro by'umurenge wa Karama. Icyo gihe rero itariki 11 urumva batangiye kuvuga bati wenda bizashira, ariko bigeze nko itariki 9-10 batangira kuva mu ngo, batangira kwambuka muri Runyinya. Bigeze itariki 11, 12, 13 Karama kuri paruwasi yaramaze kuzura impunzi z'abatutsi n'inka zabo n'utwangushye twose bafashe bahunze nyine, ku buryo ababaruye padiri witwa Ngomirakiza wari uhari wadufashije cyane, baruraga abantu nyine kugira ngo aho ibyo kurya kurumva nta kintu umuntu yabaga afite, yabaga yahunganye. Babaruye abatutsi wenda kugera ku 100 bisaguka, ari nabyo tuza kuganira ukuntu haguye ibihumbi bigera kuri 75 by'abatutsi umunsi umwe bagatikira bagashira. Ubwo rero aho Karama kuri paruwasi urumva ni ahantu hari centre de santé y'ababikira bari bahari, hari amashuri ya segonderi yitwa Pareke, hari ibiro bya komine Runyinya, hari paruwasi ya Karama, hari n'agasantere k'ubucuruzi gakomeye. Abantu baraje na primaire baraje rero, abatutsi bavuye Runyinya nyine ariyo komine twari turimo, abavuye muri komine Mubuga yo muri Gikongoro, Rwamiko yo muri Gikongoro, za Mudasomwa, za Maraba zo muri Butare, za Nyamagabe igice yenda gitoya ariko abenshi, ubwo harimo na za Kigembe, za Gishamvu zo muri Butare, za igice cya Huye, yari amakomine hafi nk'icyenda yo tubaze dusanga hafi 10. Muri jenoside nari mfite imyaka 17, uyu munsi mfite imyaka 44, nkuko hashize 27 jenoside ibaye. Rero impamvu abantu batakomeje bajya i Burundi, bumvaga ko ari ibintu by'igihe gito tuzaba turaho kuri paruwasi, abapolisi bakaturinda wenda bakabihosha bikarangira. Twebwe niko twibeshyaga, ariko nyuma twaje kubona ko bikomeye, noneho tugenda dushaka guhunga tujya i Burundi, noneho umunsi wo kwica utaragera, ariko twajya kugenda bakatugarura mu nzira, kuko twamaze kuhagera turi benshi, bahita bazana abapolisi n'abajandarume baza kuturinda, baratuzunguruka. Twe tukaba tuzibona kuturinda umutekano, ariko mu by'ukuri ya jenoside yateguye bari bagira ngo baturinde hamwe, noneho bazatwicira rimwe. Ko byaje kugaragara itariki 21 baduteye, noneho n'intera hamwe n'abaturage bose bo muri za komine twagiye duturukamo zose, barahurura 100 rwose, n'abapolisi n'abasirikare bafite imbunda n'amasasu n'amagrenade n'iki, barica karahava. Urumva rero twebwe twibeshyaga ko wenda bizamara igihe gito bikarangira, ariko birangira nyine tubonye ko atari ko bimeze. Tukaba dushaka kugenda, nijoro twagenda nk'igikundi cy'abantu nk'ijana, twagera imbere abaturage babaga bari kuri za bariyeri, bari baratojwe barahaye imipanga, bakatugarura, abandi abapolisi bakarasa hejuru tukagaruka, kugeza nyine ubwo bigeze ku munsi wa nyuma turi buvuge 21 baje nyine gukora akazi bari baratojwe. Dore ko wenda tubigarukaho, Perezida Sindikubwabo Theodore yimanukiye na Minisitiri w'Intebe witwa Kambandaja, banavukaga i Butare, umva ibyago twagize. Baraza bakuraho perefe, amateka tubwira ko bamutwaye Gitarama, hari guverinoma y'abatabazi, niho hari icyicaro gikuru cyayo, niho bari bagishyize, baramutwara bamusimbuza undi. Ariko perezida arangije araza, Sindikubwabo Theodore ajya kuri stade Huye, yivuga ijambo ati, abantu mwize ba ntibindeba, ntabwo mukora, babyitaga bo gukora. Mwebwe mwize ba ntibindeba, ntabwo mukora, ahandi barakoze, none mwebwe dore ntabwo mukora, dore nawe mfite imbunda, dore ayibereka pistol ngo ayimanika hejuru. Ati none mwebwe ntabwo mukora, ababurugumesitiri bano sinzi ukuntu mumeze, none mukore. Babahaye intwaro, nabo bataraziha babaha imipanga, babaha intwaro, mugende mwikiza umwanzi. Uriya mwanzi muturanye n'umwanzi niwe mwanzi. Dore twaratewe, igihugu cyaratewe, kandi dore niwe nawe baba mu bantu muturanye. Urumva perezida w'igihugu wakwiye kurinda abantu. Iryo jambo rero yasize avuze hese rikongeza nyine nka burugumesitiri wacu witwa Cyamakare, niko bamuhimba kubera amakare yari afite, ariko undi yitwaga Hategekimana Deogratias, we yasaga nkaho akijijisha nyine perefe akiriho, ashaka kwerekana neza, avuga ko arinze abaturage, ariko nawe ubwo perefe akimara kumukuraho yahise aza nawe atangira kujya mu mujyi umwe n'abandi nyine gutegura uko batwica. Bahise batangira rwose, ubwo ngubwo urumva bivuze itariki 18, bavuga ko ubundi muri za 19 bagiye za Cyayinda barica, 20 na za Cyarwa nahe 21 rero nibwo baje, kuko Runyene Karama niho hari abona abatutsi benshi cyane bateraniye ibihumbi hafi 100, baraje no barica karava nyine. Jewe ubundi abantu bari mu Rwanda icyo gihe bazi ko twari mu kiruhuko, cy'amashuri, nari umunyeshuri muri segonderi. Ubwo rero ku myaka yanjye 17,
itariki 7 nyine twagumye mu rugo twumva ko ibintu bizahosha, ariko nkuko nakubwiye bigeze itariki 10-11 nibwo twatangiye kubona bambuka bava muri Gikongoro bahunga, nawe tubona ko bikomeye. Itariki rero 13 bamaze kwa 12 twe twarambutse umusozi wacu witwa Nyagatwa tujyaho witwa Ikiruri n'inka zacu turagenda jewe n'abantu b'abaturanyi bacu, abana b'iwacu tuvukana, wenda bwo mbakubwiye abari bakiri mu rugo atarashaka nyine, ko ari mukuru wanjye yitwa Kireti Mukunzi yari yarashatse yabaga ni Kigali, we yari mu kazi, witwa Kunde Celestin we yari yarashatse atuye ahandi kundi musozi, na mushiki wanjye yitwa Karango Caritas nawe yari yarashatse, mukuru wanjye yitwa Fidel Rurangirwa yari yaragiye mu gisirikare mu Nkotanyi, nabanaga na mushiki wanjye yitwa Mukunzi Angelique warokotse muri Amerika, na mushiki wanjye unkurikira yitwa Mujijima Chantal nawe yararokotse nawe arubatse atuye Kampala, na murumuna wanjye yitwa Fremu Musana nawe twari turi kumwe. Ubwo rero uwo munsi nibwo twavuye mu rugo tujyaho bita Ikiruri, tuvuga twagenda twisunika gake gake, turaje Ikiruri n'inka zacu n'abaturanyi bacu mu rugo rumwe rw'umututsi. Turangije uwo mugoroba mama yari yagiye gusenga, mama we niwe wari uriho, yari yagiye gusenga ari umurokore, bajyaga amasengesho mu minsi y'imibyizi, urumva hari kwa ibyo byose hari mu mibyizi, hari mu mibyizi nko kwa 3 cyangwa kwa 4. Mama atashye aravuga ati se kuki muri hano murakora iki, muze dusubire mu rugo. Bashiki wanjye basubiza ariko gendanga na murumuna wanjye mutaramusubiza mu rugo, baragenda bararyama barateka bararya, bugeze mu gitondo interamwe zamanutse igihiri, ariko ubwo nanjye mu gitondo nagiye kubareba numva umutima unkomanga, ese mushiki wanjye umva nari agasore igihe ni mugabo wari usigaye mu rugo, bashiki wanjye na murumuna wanjye bagiye na mama barabicira mu rugo, njyayo mfite akantu k'intwaro gatoya nyine ikibando cyangwa iki sinibuka icyo nayo mfite, ngezeyo nsanga nabo baratetse barangaburira, tugiye kubona hari interamwe twe duturanye yitwa Ngarambe, izo zifite inkota iriho amaraso, ariko bari bataratangira kwerura neza ngo yari imaze kwica umukecuru umwe wabo bita Mwiramba witwaga Narame, iraza isanze mama araho iravuga ngo umukecuru ngo muracyari hano, urumva yagize nk'isoni n'umuntu twe duturanye, muracyari hano ngo rwose interamwe zimeze nabi, ngo mvuye hano ruguru mu Kagarama zimeze nabi, mugere muve aho ngaho. Yamaze kuvuga ibyo mbonye n'inkota afite, je nahise nsimbuka urugo, niba ari ubugwari nawe ukoze nahise nsimbuka ndagenda. Mama asigara aho ngaho n'abana na bashiki banjye, nawe yejyanye utwenda ngo asohoke, mu gihe yagasohotse interamwe zigeze ku irembo, ariko kubw'amahirwe aca mu ntazi z'urugo aragenda bajya mu Masaka. Cyari igihe cyo mu kwa 4 hari amasaka menshi cyane, bihisha mu Masaka, interamwe zo zarabanje ziraza nyine ziri kubita urugi zirasahuramo mu nzu, zitwika plafo itangira gushya, zitwara ibyangushya intebe imyenda iki byose n'ibyo kurya, urumva bari bamaze n'igihe batagikora, bavuga tuzarya iby'abatutsi, nibyo mpamvu mvuga ntibyarateguwe, ntibari bakinakora, tangira gusahura. Mama n'abashiki banjye babiri no murumuna wanjye bari mu Masaka bihishe, bimaze kwira gene nzi ko banabishe, bimaze kwira nka saa 12 n'igice twagiye kubona tubona dusanze Karama, bamaze kwira nyine bava muri Masaka baraza nabo bazi Karama. Nuko ubwo rero Karama twarahabaye icyumweru cyose, turahaba tubayeho nabi, inzara ko byagezeho, umva ukuntu bari bafitemo ubugome bukomeye, badukatira amazi twanywaga twatekeshaga, bafata robine kano barayikata, amatiyo bafajya mu kabande kano barayica, yewe bafata n'umuti wicaga uburondwe witwa kirorine, niko twahitaga niba ari kirorine, ibyo byose ni kirorine niko mperuka, n'umuti bavangaga n'amazi ukica uburondwe, bawusuka mu isoko, umugezi w'agatenga wari uhari kugira ngo nituyanywa tugire dupfe, tubura n'amazi dutekesha, kugeza n'ubwo umuntu iyo yabonaga naho gaceri padiri yaduhaga tukabura uko tugateka, nta mazi nta nkwi, wajya mu ishyamba akagutema. Mbese nuko nyine wenda byageze itariki 21 akaza baje kutwica nta n'imbaraga tugifite, ariko twirwanaho nyine nk'abantu b'abagabo n'abasore ntitubigeraho, turabivuga nabyo. Ariko ubwo icyo cyumwe twakimaze mu by'ukuri buri munsi badutera, buri joro baza kwiba inka bakadutera, tukirwanaho bakongera bagasubira inyuma, ariko ubwo bari bagitegereje nyine ifirimbi ya nyuma kugira ngo, kuko nyuma none bazanye n'abasirikare benshi cyane bararasa batera amagurunedi kugeza nyine ku munota wa nyuma. Ari umupadiri ubu ngubu bamukize no mu barinzi b'igihango witwa Ngomirakiza, nawe yari mu bahigwa, iradufashije cyane kuko hari umuceri yahaga abakene ba Caritas, ngira ngo yahabwa na Caritas Butare, waragenewe abakene, yarawudufashishije, tukajya washaka kujya kuzana undi, naho bakoze imibare kugira ngo tumenye ko abantu bari bageze hafi 100 bisaguka, umuryango warawandika kugira ngo baguhe umuceri, bakamenya ngo umuryango w'abantu bangahe, abana bangahe, bakandika
noneho bakora liste bakamenya ibyo baguha, ufite abana 5, ufite 6, ufite 8 gutyo. Ubwo rero twarari ako gaceri nyine bakaduha agaceri kamwe rimwe mu minsi nk'itatu nk'ikiro kimwe umuryango w'abantu 5. Bigera n'ubwo rwose abantu batangiye kujya babaga inka zabo bakaziryaho kugira ngo bicwe n'inzara. Kugera rero wenda ndihuta nkugere ku munsi nyirizina wa 21. Ikintu nkeka ko bari bategereje bagira ngo wenda tuzanze abantu bose birunda aho ngaho, kuko abagiye barokoka no hirya nk'ubwo za Kibeho bahishe itariki 14 nabo barokotse baraza, ari n'abavuye za Cyahinda n'ahandi. Ngira ngo nicyo bategereje kugira ngo abantu bave mu misozi, abari barahungiye mu bisi bya za Bunazi n'ahandi na za Kigasari bagiye babahiga bakamanuka, ngira ngo bakiturundanya kuyo twegeranye neza tube benshi. Ikindi wenda urumva babaga bafite akazi kenshi, babaga bagiye kwica n'ahandi bagiye gutanga ramfora ahandi, nabo bari bategereje izindi ramfora. Uko twarabibonye ko nk'aba bishe za Kibobwo nibo bagarutse n'iwacu, kuko baje gutwica bari benshi cyane. Bigaragara ko babaga bagitegereje bene wabo bandi bava muri aya makomine n'abatutsi bari bagiye bavamo kugira ngo bazaze nabo kwa ramfora nyine batwice. Yewe sinzabyibagirwa mu bintu bijya bimbaza cyane, 4:30 gutyo mama yaratetse icyayi arambwira ati se atamajyane yashize, ati ari mushiki wanjye witwa Karangwa Caritas yarashakanye n'umugabo witwa Karanganwa Ibrahim, bari batuye nabo muri kuri aga santere. Ku muntu hazi ni ahantu hahoze isoko, ni naho twaciye dusa nk'abahunga tujya i Burundi, ubwo rero nko mu majyaruguru yaho twari turi. Arambwira ati genda ubwire Karita aduhe amajyane ndabona yashize. Ndagenda njyayo, gezeyo mushiki wanjye aratwitinda nkuru y'amezi 8. Gezeyo nsanga barahije nabo yari amasaha benda kwegera saa 5 yo kurya. Arambwira ati se wabaye uretse tukanza tugasangira. Nabwo ntihoya zema amatetse ndarya mu rugo ahubwo mpa amajyane ni nyaruka. Numvaga ntameze neza, ndafite amahoro, sinzi ikintu numvaga kindimo cyo kugira ngo no gutinda. Abarayampaye ndagiye. Nkiyava saa 5:15 wenda nahageze nka saa 4:50, saa 5:15 igitero cyo kivuye aho ruguru y'aho bari iyo nzu bari imiryango nk'itanu, bateramo za grenade. Mushiki wanjye yarahaguye atwitinda y'amezi 8 n'umugabo we Karanganwa barabishe n'abandi bantu benshi cyane. Imiryango batemaguye, hari umuryango wo kwa Kadogi, umuryango wo kwa Rusatsi, imiryango y'abantu benshi yaguye aho ngaho. Nuko ubwo rero twahise tubibona kuko baje bavuza amafirimbi bambaye ibirere barasa amagrenade, urumva byarasakuzaga cyane n'amasasu. Ubwo ariko icyo ni igitero cy'uruhande rumwe, ubundi bari bateye baturutse impande nk'enyi. Hari igitero cyo kivuye aho ngaho bita aho ngaho nyine ku isoko kwa Rugondo urebye. Ikindi gitero cyari cyavuye aho nko ku mashuri nko kuri komine kizamukiye kuri eglise kiliziya ya Gatolika. Ikindi cyavuye nk'Inyarusange, umusozi bita Nyarusange naho. Ikindi cyavuye nkaho biti Buhoro, bari batugose mbese bazungurutse. Nuko ubwo barahageze tuhita tubona ko birangiye, twumva amasasu turavuga ati noneho birarangiye. Abagabo rero bafite imbaraga n'abasore bo muri twe bati muze tutangire, batatwinjiramo bakadutema cyangwa bagatema abana n'abagore. Umuntu ufite imbaraga wese aze ajya imbere dutera amabuye. Bafata amabuye, bafata amatafari, urumva amatafari yarakoze nka korotire, amategura y'amazu bakayamanura, abagore bakayaho bakayamena, bakahereza abagabo amabuye bagatera. Twararwanye inkundura, ubwo niko abasirikare baturasa, niko baduteramo grenade, uguye akakugwa imbere, undi abandi aho babatsimbuye bakinjira bagatemagura. Nko mu mashuri yo hepfo ku ruhande rureba Inyarusange, bo barinjiragamo rwose amashuri bagatema, abantu benshi baratemwe, ariko abandi bakaraswa, abandi bagaterwa grenade, ubundi ukikinga ku nka kwa nabiteye grenade bakayirasa. Inka nazo burya nubwo abanyarwanda bajya bankona imana z'abatutsi nazo burya zakijije benshi. Nuko baraturashe rero nko ku gice ge nari ndiho. Byaheze saa 9:30 kubera abantu benshi cyane kurasa n'ukuntu twabarwanije tubatera amabuye cyane. Nabo bakarasa cyane, burya ntibabone uko batwinjamo badutemagwa bakarasa cyane. Byageze amasasu arabashirana. Nka saa 9:30 amasasu bashiranye, abagabo bo muri twe b'abasore barabasatiriye, bariruka baduha nk'irembo. Iryo rembo rero igice kimwe cy'abantu muri twe nanjye nari ndimo twese dukomeza, naho twasubiye inyuma. Twarakomeje tuti n'undi batwishe natwo tuza mu nzira turamwica, ariko dukomeza tugiye Burundi. Ubwo ari nabwo ari umuntu w'intwari muri twe, wenda ntari buvuga izina ariko wabikoze nawe, ari umusirikare yagezeho aramusunika agwa hasi ahita anamutema. Abagenzi babonye ko amutemye bahita batanga inzira basa nk'abirutse, tubona uko ducaho. Ubwo ikindi cyiciro cya bene wacu cyari kisigaye hepfo kuri kiliziya,
basigaye bararwanye bo batubwiye ko bavuye nka saa 12 nabo bwije amasasa bashiranye nabo bagiye nko kuruhuka baro banasahura izo nka zacu zera bazigabagabana abandi nabo bona uko bahita bafata inzira iza mu Gatobwe twaje Gatobwe kose tugana i Burundi ariko naho twahuye n'ibibazo bikomeye kuko ubwo mu Gatobwe twagendaga hose nabo baraturasaga twasanga amabariyeri twasanga abasirikare baturasa ariko ubwo wenda ngarutse inyuma gatoya mama yari yasigaye nawe handi kuri cya kiliziya kuri centre de santé nawe afatanya n'abandi gutera amabuye ariko ageraho yari afite abuzukuru be batatu batoya yari afite umugore wa mukuru wanjye nawe yatwaye undi mwana umwe nawe abura nuko hava rwose nuko yanabo bazukuru yaraharaye batubwiye ko bashaka ko baramwishe bukeye nawe yarahaguye yarazi ko nabandi bashize ati n'abana banjye yashize n'ubundi ntawonge nuko turagenda rero ubwo mu nzira ari nkaho twagize hita kuri Demari tuhasanga abantu bahutu benshi cyane ibihumbi bafite intwaro harimo n'abapolisi hakurya baturasa ariko natwe ntabwo twe tugifite twamaze kubona abantu bashize n'ubundi tugakomeza twaragiye nk'abantu twajyanye twe twageze ku Kanyaru rwose mu rukerera saa 11 turambuka bamwe amazi arabatwara badafite imbaraga abandi tugafatana koko tukambuka nuko turukuka gutyo ariko harimo n'abaciye ku mupaka wenda ntaza kubyagirwa bageze ku mupaka wari burugumesitiri wa Runyinya witwa Hategekimana Deogratias arabakurikira ashaka kubasubiza inyuma abwira abarundi ngo abaturage bo bahunze inzara ngo nabagarura ngo inzara nta kibazo ngo yagiye gusaba ibyo kurya abasirikare b'urundi bamubwira ati se wa mugawe we kumwe bavuga ikirundi ati mushinga ntahe inzara y'iwanyu burya iratema ko tubona abantu bafite ibikomere batemwe barashwe ati mugende nta mwisha abantu mugende nuko abo ngabo barambuka ariko ubwo ari indi episode yenda nasimbutse y'abana basigaye ikarama abana batoye urumva ababyeyi babaga bishwe umwana w'imyaka 2 amezi 6 8 abona nyina bamwishakanirwa kuva aho ngaho ataza aho ajya na se bamwishe babana rero benshi rwose tutaramenya umubare ariko bashaka kuba barenga nk'igihumbi bwakiye mu gitondo abantu muri Gacaca bagiye birega ibyaha famille zakoze genocide nibo bagiye babivuga ukuntu byagenze bavuze ko bwakiye mu gitondo abagore b'abahutukazi biyo miryango b'abagabo babicanye baje kuza begeranye tutwana baturunda aho ngaho ku kibuga batekera igikoma umva umwana ushonje umaze umunsi wose cyangwa amasaha 20 atararya ashonje koko batekera igikoma bagisukamo uburozi bashyiramo ya kirorini wa muti wica uburondwe barabaha abana barapfa 9/5 twagize dusanga udutwe uduhanga tw'abana n'utugufwa ko ngaho turundarunda urumva ubwo bugome ko ari ndengakamere kubona umuntu w'umubyeyi wabyaye ubundi uzi ukuntu umubyeyi agira impuhwe niyo yabona umwana yisize ibyondo cyangwa se ahehe amuhanagura atari uwe ugasanga noneho afashe umwana umuturanyi agiye kumuha uburozi amubwira ko ari igikoma numva ko ubugome bw'indengakamere ha ubundi bugome njya nibuka bw'abantu b'abasaza bari bafite intege nkiya nabo bagiye nyine icyo gihe twe turi kuri centre twebwe aho ngaho bo bari mu nzu yo kwa padiri nabo basanzemo babica nabi cyane barakinze inzugi barangije batwika batwikiramo bicwa n'umwotsi n'umuriro abasaza nabo harimo umusaza kwa data wacu witwa Kayijamaye Kasiyani umwarimu n'umusaza witwa Ntete Deogratias w'Ubuhoro n'abandi basaza bagenzi babo urumva na abasaza mu by'ukuri b'abakristo cyane bari abareje abasaza bagire neza abahutu bagire neza abandi bose bigishije abana babo ariko b'abakristo bazwi nk'intangarugero mu gace ariko bishwe nabi nta mbabazi padiri rero nkuko navugaga padiri Ngomirakiza nawe yari umututsi urumva nawe yagize ikibazo yaje kugeraho ajya Butare ngira ngo yarajyanye abantu b'abarwayi agiye kuvuza baje bakomeretse babaga bavuye za Kibeho na hehe bakomeretse handi na za handi nagiye mvuga nyine za Cyahinda barerashe mbere akabatwara mu modoka bajyana i Butare yaje kugera rero i Butare agumayo urumva nawe yabonaga n'ikarama yemeze nabi nuko ubwo urumva padiri ntacyo yari kumara n'ubundi ntacyo yari gukora ntacyo yari gushobora waburugumesitiri wa Katurinze nawe yarari muri uwo mugambi w'abicanyi hari abandi bitwa nka Ntarugera nawe yari inspecteur w'amashuri yari umwicanyi ruharwa nawe ari ku isonga ry'abicanyi urumva yari ari undi witwa Jean Dodier nawe Mbarubuke yari secrétaire wa burugumesitiri nawe yari umwicanyi n'abandi benshi bitwa Bakabibi yari directeur w'ishuri rikuru rya secondaire ryari hari n'abandi benshi umuntu wenda atareka kuvuga nubwo wenda amazina amwe yagenda nyibagira ariko nka conseiller Teramba witwa Kagabo Emile
nawe yari umwicanyi ruharwa, witwa Murekezi nawe yari responsable wa Serire Runywamazi, nawe yari umwicanyi ruharwa nawe, n'abantu mbese bari mu mashyaka za CDR. Urumva ahantu hari haraje CDR, hari za Model Power, abantu bitwa ba Prosper b'Impanda na za Mariba, abantu nk'abo ngabo nibo bari bakafashe ya mbere nda kuba bahagarika ubwicanyi, n'ubwo bari baburi imbere. Abitwa ba Gatibita ari conseiller nako ari umupolisi w'Ubuhoro, n'uwitwa Fabien ari brigadier, abo bose nibo bari kwisonga ahubwo bari imbere bica abantu. Urumva rero mu by'ukuri nta nese bari kubona abasirikare n'abapolisi bagakwiye kuba barinda abantu rero baro barasa. Urumva abandi nta kintu benda gukora, n'ubundi umugambi wari umwe, bari bamaramaje bagomba kumara abantu nyine. Urumva mu by'ukuri nubwo wenda tutari twakoze igisirikare, ariko ubwenge bwa muntu natwe twakoze defense yacu ku bantu bacu. Abagabo bafite imbaraga n'abasore bagiye imbere, noneho abagore bajya inyuma bakajya bahereza amabuye. Abagabo bari bafite n'amacumu, bafite nabo n'imipanga, bafite imbaraga bari imbere. Nukuvuga ngo nta muntu ushobora kuza gutema umuntu ufite ibuye, yaza bakamukubita ibuye akikubita hasi, bakamukubita itegura akikubita hasi. Hari nabo bateraga icumu. Noneho bituma rero batadusatira, ahubwo bakomeza baturasa badutera grenade. Ariko byagezeho nyine ducika intege ko amasasu menshi n'amagrenade bigeraho bakinjira nko mu mashuri bakaba batemye abantu, abandi bakabatema birukanka batuhunga. Ariko icyatumye batatwegera ngo batanatumare, nubwo wumva tutashize, nubwo urumva ahantu haguye 75,000 birenga, tukarokoka turi abantu 10,000 cyangwa birengaho gatoya. Mu by'ukuri niyo tutirwanaho n'undi twari gushira nta numwe ari kurokoka. Ariko twarakomeje twirwanaho, dukora defense. Abagabo bari bafite imbaraga, abasore bari baturimo bahagarara imbere, bakajya batera amabuye, bagatera, urumva harimo amashuri, harimo bakikinga ku ishuri, agatera ibuye, akikinga ku nka, agatera icumu. Baragerageje cyane kugeza ubwo n'amasasu rwose bashirana, kuko ntabwo kurasa abantu 100,000, urumva twari benshi 100,000 birenga. Baraturashe ariko ntabwo byari kuturasa ngo batumare. None kireka iyo wenda tubaho urwaho tukareka bakadutema, rero ntabwo twemeye ko badutema. Tumaze kuva Karama tugiye dupase, tugiye nyine umuhanda wose w'Agatobwe tushaka, urumva byaragaragaraga abantu 1000 bingahe baro bagenda bigaragara. Rero ashaka ko ari babandi bari babasirikare bari batsimbuwe, noneho bagahita birukanka bakajya kudutegera aho ngaho kuri ako gasozi. Cyangwa koko bavuga ko ari n'imodoka yari yasubiye Butare kozana andi masasu. Rero nko kugira ngo igaruke Karama, wenda barababwira ati n'ubundi bamaze kugenda bari mu nzira. Rero bahita bajya ku gasozi, ashinga imbunda. Ashaka ko bari babiri cyangwa kuko urumva jewe nanjye namubonye uko wahitaga umanuka mu gashyambuka bakakurasuka barirukanse, ariko wabonaga ari babiri. Ubona babiri bafatanyije, ashaka ko umwe yamufatishije n'isimbizi, ariko yari imbunda irasa amasasu menshi, ntabwo ari imbunda isanzwe. Kuko rwose haguye abantu benshi cyane, bashaka ko baraguye 1000 nabo nka 5 kuri iyo nzira muri iryo shyamba. Kuko baraturashe, twebwe turirukanka akagasozi, dusa nk'abataye iyo nzira, dufata undi musozi. Ariko abandi batabimenye bakongera bakaca, bakaba barabarashe, haguye abantu benshi cyane. Tugeze i Burundi nanone, ariko hakaba abandi bahuye n'ibibazo bikomeye cyane. Bagiye bakambuka, bagera i Burundi bakaba bambukiye ku ruhande rubi rutari hafi ya bariyeri n'iki. Natwe twambukiye ku Kanyaru, agahura n'abarundi b'abahutu bari bararakaye ngo indege yabo ngo Habyarimana yaguyemo, ngo perezida w'u Burundi Ndadaye Ntaryamira Cyprien, ngo kandi ngo n'abatutsi bayirashe. Noneho nabo bakapfa, barabisha abahutu b'u Burundi bakoze jenoside, bakajya bica abantu bambutse. Ariko twe twagize amahirwe aho twambukiye, nabari bahari aho hafi, turambuka tugeze ku Kanyaru ku mupaka, tutadura n'abasirikare batujyana mu aho bita mu Mparamirundi. Hari inzara ikomeye, yari inzara nyinshi, koko giye nkubwiye nk'ibyanjye nageze ahantu wenda nta n'isoni zirimo, twari dushonje koko. Nambaye amapantaro nari nagondetse, urumva twaragondeka, ibyo kubondeka sinzi ubizi. Uvuga utwenda umwenda, reka nyambare iyo 3 wenda, kuko n'ubundi ndi ejo nzahunga. Nakuyemo ipantaro 2 nsigana imwe y'imbere, 2 ndazigurisha. Umva nari umunyeshuri yiga secondaire, mfite udupantaro twiza ndazigurisha. Inkweto cyo sinazigurishije. Noneho bampa udufaranga ubusa Burundi, njya kugurira abana uwo mushiki wanjye mutoya nkurikirana na murumuna wanjye, mujya kubagurira uburobe n'utunyobwa two kurya ko inzara yari yabishe nyine. Ubwo twaraharaye rero mu Mparamirundi, turangije bukeye batujyana, bajya badushyira baduzipashinga mu nkambi zitandukanye. Twebwe batujyanye bita ku Mubuga, abo bajyanye bita Matongo, abandi Mureke,
twebwe batujyanye ku Mubuga hafi ya Ngozi, abandi barimo abajyanyeho mu Kayanza. Twebwe rero ku Mubuga tuhageze baduhaye ihema turarishinga. Twagize amahirwe tugeze mu mpamirundi na mukuru wanjye wa undi nkurikira nk'ubwa kabiri bwa gatatu, dusanga nawe yarokotse, araza aradufasha. Yumva yari mukuru, ndusha imyaka 10, urumva yari afite 27 icyo gihe. Naho umugore we bari bamwishe n'umwana, araza nawe yarakoze ubutwari kuko yafashije abantu bari muri icyo cyiciro, aho yari ari ku ruhande rwo hepfo. Arababwira ati muze tuhunge twirwaneho, imbere hajya abagabo, inyuma abagabo, hagati hajya abana n'abagore, tugende twiporoteja, nihagira udutangira turarwana, naho bagere Burundi. Baduha amahema yo kuryamamo nyine, yo gukora burende. Ariko ndibuka umunsi twayarayemo baduhaye ahantu habi cyane mu Mashinge, ahantu ku Mubuga hari mu Mashinge. Twaraye mu ihema turaryorose. Ndibuka ari umusaza umwe wabo bita Ikimanzovu, niba yitwaga Mbaza abandi, yarayemo bucya yapfuye. Urumva umusaza yishwe n'inzara, uvuye umaze iminsi atarya, mu gitondo bagiye kumushyingura yapfuye kubera kurara mu ihema n'imbeho nyinshi. Nuko twarahabaye turahaba. Giye nari mfite mu muryango Ngozi, mama wacu wari utuye Ngozi, nyuma yaradutwaye n'abana batoya. Mukuru wanjye Nkurikiro, aho ngo mukuru nako Nkurikiro bwa gatatu, yahise ajya mu gisirikare. Nuko tubi Burundi rero, nyuma twavuye nyine Inkotanyi zimaze gufata igihugu, turahunguka nk'abandi bose uko Abanyarwanda bagiye bahunguka, nyine baradufasha nyine dusubira mu buzima busanzwe. Wenda subiye inyuma gato, icyo navuga ni ukwibuka abantu, imiryango yacu yashize mu by'ukuri, y'Abatutsi bo mu gihugu hose, mu Rwanda hose, ko twayibuka kuko ubu icyo gihe dufite, kandi dushimira igihe.com cyadufashije, kuko muri ibi bundi nta buryo twagiraga bwo kwibuka kubera ibibazo bya coronavirus byagwiriye isi. Mwadufashije kugira twibuke, dusangize n'abandi ubuhamya bwacu. Rero nkaba mvuga ngo dukomeze twibuke, twibuka imiryango yose y'Abatutsi, ari yazimye ari itarazimye. Urumva imiryango yacu y'Abasinga b'Inyagatwa, ari imiryango myinshi yahababariye cyane. Umuryango ari uwacu nawo wapfuje abantu, ari umuryango kwa Kayijamahe Kasiyani baragize ibibazo cyane, bapfuje abantu benshi. Umuryango kwa Sarambuye Leonidas bapfuje abantu benshi. Umuryango kwa Kajije Jonatasi, imiryango yo kwa Rwamenyo, imiryango y'Abasinga benshi w'Inoki bamwitaga Mutabaruka Enoch, imiryango y'Abasinga bose b'Inyagatwa kwa Namugire Gustini, umuryango wa Gahima, imiryango y'Abasinga bose b'Inyagatwa nayibuka. Hanyuma ariko nibuka n'imiryango yose yo muri Nyaruguru Abatutsi bo muri Runyinya bose tukomeza tubibuka, n'Abatutsi bose mu gihugu muri rusange. Rero ikindi wenda navuga, jenoside ni mbi pe, jenoside ni mbi, kuko ntabwo tujye twumva, ntabwo umuntu ashobora kuvuga ngo mva ibikomere byarashize ngo wumve ngo wabyibagirwa. Ariko byibuze iyo twibutse nk'uko biradufasha. Ari niyo mpamvu dukangurira abantu ngo bajye bagerageza batanga ubuhamya byababayeho, bakomeze bafashanye. Nk'ubu ngubu wenda ikindi namenyesha nuko twanditse igitabo cy'ubuhamya, burimo ubuhamya bw'abantu 22 barokokeye Karama. Icyo gitabo kizasohoka muri iyi minsi yo kwibuka itariki 21 cyarasohotse. Twafashijwemo na Honorable Antoine Mugesera, tunashimira cyane senateri, tumushimira ko arakuze ariko agerageza buri gihe guha agaciro amateka y'abacu, ayandika. Yadufashije natwe gukusanya ubwo buhamya, twagiye n'ubwanjye burimo, n'ubw'abandi bagenzi banjye 22 tuzabagezaho. Hari n'ikindi gitabo cy'amateka yandika. Rero mbwira Abatutsi bo mu Rwanda hose n'abari hanze bose bagerageze bakomeze bandika amateka yacu, kandi bahangane, bakomeze barwanye abantu bafite ingengabitekerezo ya jenoside, bagipfobya jenoside, bavuga ngo habayeho double jenoside, ngo habayeho ibintu by'agashinyaguro. Mu by'ukuri ni uko gusa wenda abantu batajya bemera, ariko bari bakwiye gushima wenda ntaza no kwibagirwa gushima leta y'ubumwe yadushyiriyeho igihugu cyiza. Ubundi igihugu cyacu cyari cyarazimye, ariko noneho bakongera bakarema igihugu. Buriya leta y'ubumwe irangajwe imbere na Perezida Nyakubahwa Paul Kagame, barongeye bari mu Rwanda. U Rwanda rwari rwaremwe na Gihanga Ngoma ijana, ariko noneho nyuma Kagame Paul ararurema nanone bundi bushya, afatanyije n'abandi Inkotanyi bari kumwe. None ubu kikaba ari igihugu cyiza, ujya mu mahanga ukakivuga ukumva uri proud, bakuvuga ko uri umunyarwanda ukumva koko ufite ishema. Ariko ukumva abantu b'Abanyarwanda noneho bibabaje cyane, ukumva bagivuga ngo bagipfobya jenoside. Ibyo rero mu by'ukuri nibyo nifuza ko hamwe n'abandi
abantu bafite ubwenge, batekereza, bafite umutimanama, bagerageza kurwanya bene abo bantu badushaka gusubiza aho twavuye, batemera n'impinduka zabayeho, kubona ubu ngubu umwana yaba ari umututsi, yaba ari umuhutu, yaba ari umwana wo mu muryango uteye imbere, waba umuryango uri hasi, bose bafite amahirwe angana, yaba kwivuza, yaba kwiga, yaba iki, bose bafite amahirwe angana, yaba mu kazi. Ni icyerekana ko dufite igihugu cyiza kandi tukesha politiki nziza, kuko ubundi politiki idahari nta kintu cyabaho hatariho politiki nziza, igihugu ntigishobora gutera imbere. Rero nkaba nshimira leta y'ubumwe, ariko kandi nshimira n'abatutsi barokotse bakigerageza kwihesha agaciro, ntibajye muri iyo moshya y'abantu babashaka kubashora mu bintu wenda bategeye ku nzara cyangwa ku bindi bintu, bakaba bajyana mu mico itariyo. Abakoze jenoside i Karama muri Runyinya barahari batagejejwe imbere y'ubutabera. Harimo nk'abitwa ba Kagabo, abo ba Kagabo bari konseye wa Ramba, nk'ubwo ngubwo Kagabo bavuga ko ngo ari za Congo Brazzaville n'ahandi, harimo abagiye ntibagaruka, harimo abahanwe bagifunze, harimo n'abemeye ibyaha nyuma barafungurwa, ariko harimo abakizerera nyine isi yose. Ariko amahirwe tujya nuko icyaha cya jenoside kidasaza, kandi leta y'ubumwe yashyizeho uburyo bwo kubashaka bari hose ku isi, ariko baracyahari. Ikindi wenda twavuga ni nk'irangiza rubanza rya Gacaca, n'iki imitungo y'abantu bagiye yangizwa wenda batabashije kwishyura kubera uburyo wenda bitakurikiranwe neza, ariko nkeka ko inzego zibishinzwe zizabikemura. Usanga abantu benshi imitungo yabo yangijwe muri jenoside usanga batarishyuwe kubera wenda n'uburyo abayobozi wenda bo mu nzego z'ibanze wenda batabashije kubikurikirana, sinzi. Ariko mu by'ukuri ubutabera barabubonye, abantu twarabubonye kuko harimo benshi bafunzwe bemera ibyaha, bamwe abandi baracyafunze. Ikindi abapfakazi, imfubyi zarize z'iwacu barigishijwe, leta yarabigishije, abapfakazi barubakiwe n'abandi. Nubwo bwose wenda hari amazu ashaje ubu ngubu akeneye kuvugururwa, ariko ibyo ngibyo leta ni inshingano za leta, tuzajya dukomeza kugerageza kuba wenda kubibutsa, ariko mu by'ukuri byo nta muntu wenda ubona ko yasigaye inyuma hariya muri ako gace twarokokeyemo. Ikindi umutekano urahari, nicyo gikuru. Burya murambwira abantu burya umuntu afite umutekano uranahinga bikera, ukaba uzi ko nta muntu uri bujye mu murima wawe ngo abisarure cyangwa ari gutere ngo aguteme, icyo nacyo umuntu akaba yagishima. Ariko ubutabera muri rusange twarabuhawe, nubwo bwose ubutabera ntabwo bavuga ngo buruzuye, kandi nk'abo ngabo bakiruka imisozi bakishahisha, ariko ubutabera twarabuhawe. Abantu bakivuga ko mu Rwanda nta kintu cyahindutse, ko babayeho nabi, bayobozwa igitugu, bagize gute, abantu nk'abo ngabo icyo nababwira ni uko mu by'ukuri baribeshya. Ni kwa kundi usanga abantu bafite ipfunwe ry'ibyo imiryango yabo yakoze, cyane cyane ugasanga noneho bagashaka kubitwikiriza, kugaya n'ibya bindi uburi kigaye nk'akavuga ngo dore igicebe cyayo, kandi mu by'ukuri icebe rivamo amata. Kuba inka ifite icebe rinini ntabwo ari icyaha. Rero kubona wenda barabirirwa ku mbuga nkoranyambaga, gihe hari n'izo njya numva sinanazigeho, numva binteye nk'isesemi. Ariko mu by'ukuri nkanjye narokokiye mu Rwanda, jenoside irangiye ndirwa na farije, ndiga ndarangiza, mbona akazi, ndigisha, ndishyura muri universite, ndarangiza masters, njya hanze ndiga, ndakomeza na PhD. Ubwo se urambwira warangiza ngo mu Rwanda ngo abantu bahejwe inyuma, ngo barescape, ngo ntibahagwa agaciro, ntibagera bate? Niba nubwo wenda haba hari ahantu ushobora kugera ugahura n'ikibazo, kuko burya abantu ntabwo bose baba ari abere. Umuntu umwe ashobora kuguhemukira ariko atari leta yamutumye. Urumva icyo rero ntabwo wagishinja leta. Leta yashyizeho politiki nziza zifasha abantu bose muri rusange ku rwego rumwe, ariko iyo hagize umuntu ugira ikibazo agahura n'umuyobozi w'ibanze wo mu mudugudu akamuha ruswa cyangwa se akagira gute, ibyo ntabwo babishinja leta. Rero abantu nababwira ko icyo bakora bagerageza ahubwo baze bafashe abandi kubaka igihugu. Ikindi ahubwo iyo bavuga izina ribi, ni kwa kundi ufite umubyeyi ukajya kumusebya, usebye umubyeyi wawe n'umuntu agera akaguseka. Igihugu cyarakubyaye urajya kugisebya, none se abandi bazakizamo gute ko investisa cyangwa bagireho te bumva urugisebya? Burya rimwe na rimwe nuko ari inda nini ngo yishukuze, ariko ubundi mu by'ukuri nta muntu w'imfura wakwiye kuba asebya igihugu cye. Bagerageza ahubwo baze dufatanye kubaka igihugu, ariko bareke ibibazo byarabaye, imiryango yabo yakoze jenoside bamwe babyemere ko ari amakosa yabo. Nko nigeze kumva wabaye intwara akandika ati icyaha kuri bo ikimwaro kuri jye, ariko byibuze we abintwara avuga ko afite ikimwaro cy'ibyaha bakoze, ariko we arubaka igihugu. Nabo bagerageze bubaka igihugu,
bareka ibyo bene wabo bakoze, byabase bakoze n'ababyeyi babo bakoze, bo baze nk'urubyiruko, kuko u Rwanda ruratanga amahirwe angana ku rubyiruko, cyane cyane wenda icyo nabwira urubyiruko ni uko bafite inshingano nini. Nibo bantu bajya kuri social media cyane, abantu bakoresha imbuga nkoranyambaga, bagerageze bavuga amateka meza, bavuga ukuntu igihugu kiro kibaka, wenda bavuga n'amateka igihugu cyaciyemo. Ariko abanyamahanga b'abazungu niki nibo baburirira bakaza gupfobya, bakagira bate kubera iki? Kubera twebwe tugenda tukajya kwisebya, kandi mu by'ukuri tuzi ukuri. Urabizi ko se yakoze jenoside, urabizi ko afunzwe cyangwa akateye cyangwa se yanababariwe, wenda yasabye imbabazi, ariko warangiza uti mu Rwanda tireka habaye double jenoside, hagize hateye ibintu nk'ibi. Mu by'ukuri iyo bigiye kubiyongera baba barashize, nese ubwo ababarwanyaga nuko ntaho bagiye uyu munsi kuki batabica none, ahubwo bakabaha Bruce bakabakaza bakagira bate. Rero cyo navuga ni bareke twaka igihugu. Niba hari umuntu wenda warenganijwe, wagize akarengane mu kazi, wasabye akazi ntakabone, cyangwa se bakamurenganya umwanya we ukabura, ariko ikosa runaka ryakozwe n'umuntu ku giti cye, hari inzego zibishinzwe, bajya ku Muvunyi cyangwa ahandi. Burya abantu ntabwo bera, ntabwo turi abamarayika, ariko systeme ikora neza, tujye tubyemera. Igihugu kiratera imbere. Iyo urebye hano twavuye kuri zero, igihugu cyarasenyutse, cyarabaye umuyonga, ukabona u Rwanda aho rugeze uyu munsi, byaguhesha ishema, ukavuga uti byibuze uko ndi kose, ariko byibuze mfite igihugu cyiza. Noneho wenda ahubwo ugashaka uburyo nawe waba muri babandi baba umusemburo w'iterambere. Nka title ya nuza PhD yanjye ndo ndakora ku bijyanye n'iterambere rishingiye ku baturage. Abaturage ko ari bo umusemburo w'iterambere, byibuze ukaba muri abo ngako ukavutire kandi ndebe ikintu nahanga gishyashya cyatuma abaturage aho ntuye batera imbere, ariko utagiye kuba umusemburo wo gusana amacakubiri. Kuko nubundi nakura amacakubiri akagarura intambara, nubundi nawe ntizamusiga, nawe bamwe nawe ntizamusiga. Rero cyiza uri umuntu ufite ubwenge, tekereza ko umuryango, igihugu ari icyo umuryango wawubamo. Niba nawe niba waba uba hanze, ntabwo ubuze mwe n'abanyu mu Rwanda, ntabwo wakwifuza ko igihugu cyawe gishya. Rero jewe nasoza mpa impanuro urubyiruko n'abandi bakuze bagenzi banjye n'abaturuta, twese tugerageze igihugu tuzaraga abana bacu kiba igihugu cyiza, nk'uko twaheze amahirwe leta y'umungu ikaba itavangura, yarakuyemo indangamuntu zifite amoko, yarakuyeho ibintu byose bishobora gutuma bahembera amacakubiri. Tugerageze natwe twubaka icyo gihugu, tuzasigira abana bacu tukumva tunashaje tugiye byibuze nta mpungenge dufite. Ubundi abanyamateka bavuga ko iyo utazi aho uva ntumenye n'aho ujya. Ni ukuvuga ngo uyu munsi niba jenoside y'Abayahudi yabayeho muri 40 na kangahe bakibuka, none kuki wowe wakwanga kwibuka yabayeho muri 1994? Niba umwana avutse akabona atabona nyirakuru, akakubaza ati nyogokuru yagiye, ukavuga uti baramwishe. Rero bafite inshingano zo kubwira abana babo amateka kugira ngo bamenye aho byaturutse, kuko kutabivuga byari kugira ngo ubwo nejo wenda mu myaka 100 cyangwa 100 bizaza hazongere habeho ibindi nk'ibyo, kuko ugomba kubereka aho byaturutse, ku butegetsi bubi, kugenda abantu bakuririza amoko, bakuririza akarengane, bikazageraho ibyara jenoside. Kuko jenoside ntabwo bucya ngo yitiba, irategurwa, igenda ifite ibimenyetso, ifite ibiyitera, aho urwango abantu bagenda bakuririza urwango, amacakubiri, akarengane. Rero niyo mpamvu dufite inshingano yo kwigisha abana bacu. Nanjye ndabafite umwana wanjye mukuru afite imyaka 19, muto afite 9, ariko ndabibabwira uyu munsi, mbere yuko coronavirus iza, tukijya kwibukana n'abajyanaga benda kuba bakuru, nkabajyana muze muri amateka, mumenye, mujye mubwira na bagenzi banyu mwigana, mumenye ko hari igihugu kigeze kugira ibibazo, ariko kandi ubu ngubu mufite inshingano mwebwe zo kuzagira igihugu cyiza. Rero kugira ngo wirinde ikintu nuko ubuzi ukizi. Twibyiga no mu mateka ya Bibiliya n'icyo avuga ati habaye ibi, hakozwe ibi, wenda bakoze ibyaha Imana irabahana. Rero nawe utamenye ko hari abantu bigeze gukora ibi byaha bakamara abandi, bagafungwa, bakagira bate, umwana uvuka mu muryango wakoze jenoside akavuka bamubwira sokuru yatikatiye burundu bw'umwihariko, ugomba kumenya nawe akagira inshingano zo kubwira umwana we ati ntuzangane, ntuzice. Rero niyo mpamvu dufite inshingano zo kugira ngo tubwire abana bacu abadukomokaho amateka yaranze igihugu cyacu, tubabwiye ko igihugu cyacu cyari cyiza, ariko cyaje kugira ibibazo kubera wenda abakoloni, amacakubiri, buriya yagiye anabibwa n'abazungu cyane cyane, bakagira n'ubwo za guverinoma nk'abafaransa n'abandi bategura abo bantu, batera inkunga abo bantu benda kumara abandi, abahutu nako simbatsinda, bagatera inkunga iyo guverinoma yari itegura jenoside. Ayo mateka tugomba kuyababwira, tubabwira ati mumenye ko mutitwaye neza n'uyu munsi, nyuma y'imyaka 200 namwe mwazashiduka nkukoze jenoside cyangwa abandi bakoreje jenoside. Rero
igihugu kigomba abana nibo maboko y'ejo hazaza, nibo bazubaka igihugu ejo hazaza twaramaze gupfa. Niyo mpamvu tunabyandika kugira ngo bazabimenye, kugira ngo bamenye uburyo bagomba kurinda igihugu cyabo gikomeza ari cyiza. Burya ari umuvandimwe umwe ntari buvuga izina ariko abamuzi barabimenya, ajya avuga ngo ubuntu bwari bwinshi ngo kubera kudashima bugeraho burashira. Iyo udashima n'abantu bagira ubuntu. Rero ngo bwari umurengera ngo kubera kudashima bugeraho burashira. Rero twashimira igihe.com. Urabona uburyo mwaduhaye umwanya wanyu kugira ngo abantu bamenye amateka y'iwacu Karama, tugomba kubashimira. Wenda ntaranahubwo nari nibagiye kuvuga ubuyobozi bw'umurenge tubamo twarokokeyemo n'akarere ka Huye, nabo baragiye badufasha. Ariko kandi nanabakebura ngo badufashe kuko ahantu baruhukiye iwacu ntabwo hameze neza. Icyo kintu nari yakibagiwe kandi kiri kurusha cyane, kirakomeye. Ntabwo turabona urwibutso mu by'ukuri. Nimva ariko ntabwo ari urwibutso. Urwibutso ubundi ruba rufite ibice bitandukanye, rero urwibutso ruvuga rwerekana amateka, ariko twebwe abacu barashyingwa ariko ntabwo ari urwibutso. Turifuza urwibutso rwiza, urwego rw'igihugu cyangwa se rw'akarere, wenda bitewe na priority abantu baba bafite. Ntabwo bavuga ngo bahita bagera kuri rw'igihugu. Umwana ntabwo akura ngo avuka ngo ahite yuzura ingobyi, ariko byibuze nk'ahantu haguye abantu 75,000. Urumva mu gihugu hari mu bantu haguye abantu benshi cyane hamwe. Dukwiye urwibutso rwo ku rwego rw'akarere byibuze rwiza rugaragara. Kandi igihugu gitanga ubushobozi, ntabwo akarere kavuga kabuze ubushobozi, ahubwo icyo babuze ni ukubiha priority. Kuko arabigeze kuvuga wenda abayobozi bo muri ako karere bavuga ko ngo nta muhanda uhari. Dufite amahirwe ya leta idukunda, Perezida wa Repubulika yaduhaye umuhanda ujya Kibeho, kugira ngo mujye mwumva Kibeho habera amabonekerwa. Uwo muhanda uca neza mu Gatobwe ku kilometero kimwe, wideviye gato uhita ugera i Karama. Aho ngaho umuhanda urahagera. Ubu ngubu nta kibazo dufite cy'umuhanda. Akarere kakwiye gutekereza uburyo kakubaka urwibutso. Kuvuga ngo bagiye kubaka urwibutso ngo Butare mu mujyi koko ngo ariho ngo ari Butare ngo bibe touristique abantu bajya barusura, ntabwo amateka y'abantu bazize Jenoside ari ugomba kubitekereza nk'uburyo bw'uri touristique, ahubwo bakwiye gutekereza uburyo bwo kurinda ayo mateka. Rero rwose dukwiye urwibutso rw'akarere, wenda na CNRG na Ibuka n'abafatanyabikorwa bose bazadufasha kugerageza kubigeza ku nzego zibakuriye n'akarere, ariko abantu abacu bagahabwa agaciro kakwiye, kuko abantu barukiye mu 75,000. Rero mu kantu k'imva n'abantu barukukiye aho ngo twagerageje kwishakamo ubushobozi, amafaranga atageze no kuri 50,000,000 twubaka akantu ariko kadakwiye mu by'ukuri. Hanyuma rero nyine ngakomeza nshimira n'abandi bose bajya ku mbuga nkoranyambaga bakareba nk'ibyo biganiro, bakabisoma, bakabimenya ko twatanze umwanya kugira ngo babisome, kugira ngo bamenye amateka yadukorewe, amateka yaranze igihugu cyacu, kugira tumenye n'uburyo twakomeza tukarinda ibyagezweho kandi dukomeze twibuka twiyubaka.